Twongeye kubasuhuza mwese mwakoze subscribe kuri YouTube channel ya Citylight for Square TV. Namwe mwese bakristo bavandimwe mushobora kuba mugiye kubona ikiganiro ku nshuro ya mbere. Iki ni ikintu business talk tugira tuganira na bamwe mu bantu bamaze kujya ibyo bageraho mu buryo bw'iterambere kandi no mu gakiza. Reka tutajye tumuha ikaze kuri Citylight for Square TV kugira ngo twinjire mu kiganiro neza tuziranye. Murakoze. Wakwibwira abadukurikiye noneho amazina yanyu. Murakoze cyane kuza kunsura no muri office yacu. Nitwa Mugwema Wilson. Nkaba mfite n'indi zina yitwa Nehemi. Abantu benshi ntabwo barizi. Iryo zina niswe n'ababyeyi. Ndi umugabo ndubatse. Mfite umugore n'umwana. Mu buzima busanzwe cyangwa se mu kazi k'umurimo w'Imana. Nkora muri Four Square. Muri department ya media na communication. Ariko mu buzima busanzwe akazi nkora gasanzwe nkorera hano muri ibintu bijyanye na event management. Harimo n'ibindi bintu byinshi ngira ngo turibuze kugenda tuganira. Ariko muri rusange cyangwa se inyito nini ya imirimo nkora ni ibyo ngibyo. Tukinjira muri office yanyu, twatangiye kwakirwa nyine n'amashusho agiye atandukanye ko adukurikiye bari kugenda babibona. Araho twagiye tubona ibintu bishushanyo nyine ngira tata nsobanukirwa none ahanga nda ku ruhande urungu bari kutwereka. Wenda twihuse imbere hari izindi shusho zigiye zitandukanye, nyuma hari ahandi utse sensitive. Ibyo bintu ni ibintu bigiye biri mu buryo butandukanyemo, wabisobanura gute umuntu uri kureba iki kiganiro imbere ko twinjira neza mu kiganiro? Ngira ngo mu kazi dukora ka buri munsi gacima ibice byinshi. Harimo events management, harimo marketing activities, harimo sales na distribution, harimo promotions. Ibi byose rero harimo creative design. Ibi byose rero harimo ibintu byinshi tugenda tuvuga, cyane cyane ko ari ibintu bikorwa mu buryo buva mu gutekereza. Ni ibintu biva mu gutekereza. So niba mwabonye ibishushanyo birimo hano, urugero usanga amagambo atandukanye, harimo ideas, harimo marketing, harimo plan, harimo strategy, harimo management, harimo teamwork, harimo advertising, harimo mobile version, harimo identity, harimo interaction. Urabona ni ibintu byinshi birimo. Ni uruvange rw'amagambo ariko buri jambo ryose hano rifite icyo rivuga. Mbere ko twinjira mu kiganiro by'umwihariko, kuko ntabwo turakinjiramo neza tucyari kuganira kuri background gato y'ibintu turi kubona. Ibi bintu kuba byanditse ahangaha mu by'umwihariko, wowe hari icyo bigufasha cyangwa bifasha abaza mu kugana ahangaha? Nibyo nagusobanuriye ngo mu byo dukora harimo icyo bita creative design, gucreatinga cyangwa gushushanya ikintu gituma umuntu ageze muri office ashobora gutekereza. So uhise uhuza akazi kacu n'ibyo urimo urabona hano, ushobora gusanga harimo isano, ibisanira by'ibyo tukora n'ibyo urimo urasoma ahangaha. Nk'urugero ndaguha nk'urugero ideas. Mu by'ukuri akazi kacu dukora kava mu gutekereza gusa. Nubwo ngo buri munsi duhora dutekereza, iyo tubwiye ngo ufite event yawe twe turayitekereza, tugakora proposal, tukagwa proposal, tugatekereza mu mwanya wawe, ariko tugatekereza birushijeho. Ndaguha nk'urugero gukora plan. Of course ibyo dukora byose bigomba kuba bifite plan. Ese ni iki dushingiraho kugira ngo dukore event y'umuntu? Iplan ize muri uru rwego izagenda ite? Harimo strategy. Strategy, of course ibigo byose biba bifite strategy. Ibyo bakora ni amagambo sinagiye nyatondekanye ubwo yakagombye kugenda. Harimo management, muri event management, kumanaginga ibintu. Kumanaginga ibintu harimo ibintu uburyo bibiri, hari kumanaginga human resources no kumanaginga logistics, cyane cyane ibyo twe dukora. So ibyo byose rero biba bifitanye isano n'akazi dukora. Niyo mpamvu iyo tubishyize aha, ari umuntu waje muri ofisi yacu, ari n'umukozi wacu, buri munsi ahora bireba kugira ngo bimwibutse mu byo agomba gukora bya buri munsi. Akavuga ngo se muri aha ngaha tuvuge n'urugero, muri management mfite ubuhe bumenyi bungana bute, niki ngomba gukora, niki ngomba kumenya mu gukora planning, niki ngomba kumenya mu gukora strategy kugira ngo dushobore kwachieve ibintu byacu dushaka kugeraho. Ibyo byose rero bifitanye isano n'ibyo dukora byacu bya buri munsi. Okay, turebye imbere no turabona ijambo sensitive. Ari ijambo sensitive ryo shatse kuvuga iki? Nawe uzuri uvuga wenda mu byo twabanje imbere, sensitive muri make shatse kuvuga iki? Nimbisobanura biragoye guhita mbisobanura. Ni izina rya company. Company yitwa Sensitive. Yitwa Sensitive Limited. So ariko iyo umuntu avuze ngo ikintu kiri sensitive, ni ikintu cyo kwitonderwa, gisaba kwitonderwa. Icyo twashaka kuvuga cyangwa se insobanuro yacyo ni uko akazi kose tubonye kaba kari sensitive kuri twebwe. Bivuga ngo
ibyo dukora byose bya buri munsi tugomba kwitwararika mu byo dukora kugira ngo bishobore kugenda neza ntago tugafata nk'agasanzwe tugafata nk'ikintu cyo kwitonderwa gushirwaho imbaraga gutekerezaho cyane kugira ngo bishobore gukorwa neza niyo jambo sensitive riva icyo tuzaniye cyose kiba kiri sensitive kuri twebwe tugomba gukora dushizemo imbaraga dutekereza cyane dushira mu bushishozi mu byo turimo turakora. Ni wiri sonatuma turaganira akaba n'abanyiri company twa sensitive kuba yishyane na itegura ama event management yakwababwiye n'ibindi bindi bishobora kuba ikora ndakeka muri tugiye kuzagutanya no kwinjira mu kiganiro neza. Rero twinjira mu kiganiro cyacu neza by'umwere ko twaturimo turatangira burya buzima kenshi na kenshi duhera kuri background y'umuntu. Wiri sonundi ni muntu ki wavukiye hese ubundi ubuse buzima bwawe kugira ngo winjire mu bukristo wabwinjiyemo ryari mbere yo kwinjira mu bukristo wari umeze uti murakoze hari ibibazo bimwe ndibuze kuvuga simvuga nk'abantu barimo barabwira abantu kuri ndavuga ubuzima busanzwe nk'uko nabikubwiye njyewe nitwa Wilson Mugwema papa yitwa Mugwema nawe navukiye muri Congo muri zone ya Fizi nkurirayo navuye mu mwaka w'1999 nza mu Rwanda nabaga ahantu bita mu Bugarama n'umuhanzi Rusizi ndazi amashuri nize primaire nayirangirije muri ahantu bita Inyakabuye muri commune ya ahitwa Kamoni Bukunzi secondaire nyigira ikamembe mu kigo kitwa apedic niyo narangirije umwaka wa gatatu mpereza muri apade ndangiza umwaka wanjye mu mashuri yisumbuye niyo narangirije muri apade nkomereza muri kaminuza muri University of Kigali ariko ntago nasoje nagarukiye umwaka wa gatatu ntibyashobokera guhita nsoza kubera ibyo nari mfite byinshi mu gutangira aka kazi ushobora kumaze ukatangiye gute mu by'ukuri nk'uko nabikubwiye iyo abantu batangira akazi baba bafite aho bahera ugakora plan ubundi mu busanzwe business ko wakagombye kuyikora ugomba kubanza gukora business plan ya kazi kawe kose uzajya business yawe ugiye gukora ukagaragaza uko ugiye gukora ugahitamo ibyo ugiye gukora ukareba ibizakenerwa ukareba ama asset ukareba n'ibindi ariko nk'isuko byatangiye akazi nagatangiye kubera ko nari mfite icyo ndakora nta kazi nari mfite ntangira rero narabaninga guze kubaninga baraba disk joke bo ku muhanda ushira indirimbo kuri CD nabikoraga haruguru hanga kuri Sonatibe na n'ubu bose wangera cy'abana Sonatibe amimba 2000 ngira ngo by'abanyarwanda ku munsi yes ubwo nakoze ariko kubera ko nari mfite ubushake kandi nari mfite needs nagombaga gushaka ibimbeshaho bya buri munsi nagombaga kubikora neza kandi of course ntabwo nari nzi aho nzagarukira nubwo nakoraga gutyo ariko ntagara kubona nari mfite vision ndende cyane oya ariko ndashaka kuvuga nge ndavuga n'akantu gato hari igihe utaba ufite vision ariko ibyo urimo bikagenda biguha vision bikagenda binaguha ambitious ibyo ushobora kugeraho cyane ibyo nakoraga nabikoraga neza ntago ndimo nditaka uhuye n'abo twakoranaga babikubwira ndabaninga icyo gihe nasanze akora ahantu hatoya ndakora cyane araguka nk'umezi nk'atatu umutegurira ibitabo bya finance ukoze ikintu wese tukaregistra akazi kingategura neza ngakora nk'umukozi mwiza ntangira kwiga sonorisation kujya mu makwe nkajya gukora mu makwe ndibuka ko hari ahantu najyaga njya inshuro ya kabiri bajya kongera kubaha akazi bakavuga ngo turashaka umuzazana Wilson kubera iki nabaga mfite discipline cyane kuvuga ngira ngo murabaza abadije ukuntu bameze abari abantu bafite imisatsi imeze ukuntu ku madeshire ntabwo mvuze ko ari bibi ntabwo ari icyo ashaka ariko ndashaka kubabwira mu buzima bw'abanyarwanda rwacu busanzwe hari ibyo ubona bibashimisha kurenza ibindi cyane abantu kuba bakubona uri umuntu usanzwe uri umudije ariko udafite imisatsi utari ku madeshire agera piriya uri mu bukwe bw'abantu baba babona ko ushobora kuba ufite discipline si ikimenyetso cya burundu cy'uko ufite discipline ariko at least ibyo bakureberaho nibyo bajajingira bakavuga ngo uyu muntu ashobora kuba afite discipline kubera iyo mpamvu rero wasangaga n'umuntu wese ugiye gusaba ngo tujye gukora ubukwe ari njye bavuga bigatuma rero bosi wanjye ankoza mu kazi
ni naho naje guhura n'umuntu wambonye arambwa ati se ukora ibintu neza waje nka kugera muri company ikorana na MTN arangirana cyo giye nagiye gukora kuri truck kandi umu DJ akubwo nasimbutse ibintu byinshi eh birumvikana icyo giye mbaninga aho nararaga aho ubwo nanyirinda kukubaza gato yangubaza ati se icyo giye utangiye kubanenga wari umuko atubwiye kwize kaminuza amashuri atatu wagiye kubaninga urangije kaminuza cyane imbere ya kaminuza oya cyo ni imbere ya kaminuza nk'irangije secondaire yes nk'irangije secondaire so ubwaruzima burebure nibi kubwira ubwaruzima burebure nari nkirangiza secondaire ndafite ahomba nuko ngaho na bane ngiraga naho nararaka sezi bari murabyo muri office ndiye gukora muri biro ni biro biro yo umuntu cyangwa se kare cyari cyumba gitoya naho nararaka ariko ntacyo byari bitwaye nyuma nza kujya ku mu DJ kuri truck za MTN ariko ntiyari bya MTN n'indi company yakoraga MTN mu DJ kugira ngo natangiye mu mwaka wa 2012 ariko mu byukuri icyo gihe natangiye kugira ambition zima rero nabyumva ambition eh tangiye kugira nyine umva hari ibyo nagira ubinde ha umva hari ibindi bintu ngomba nshaka kugeraho ndareba nkareba ibyo dukora nkareba ibyo bakora bavuga ah why not why natangira ibintu nanye nk'ibi ngibi mu byukuri gutangira biragoye cyane utafite amafaranga amafaranga namaga mfite nahingwaga amafaranga make nahingwaga amafaranga 100,000 ku kwezi ariko ko ngiye mu ntara bakamereza allowance ituma ryama no kurya ari 100,000 wishyura inzu wakora iki ugasanga nta n'igikeri usigaranye of course wagu mfite n'ishindi zindi nshingano n'abandi bantu bashamikiyeho ngomba kugira icyo marira so guhera aho ngaho rero navuga ko ariho ubuzima bwanjye bwatangiye ariko kuri jyewe nasaga n'umuntu wageze ahantu mashaka kugera ukigemera kuri iyo company nyine utangiye gukora kuri truck yes ukuvuga numvaga ngeze nk'ahantu numvaga ashaka kugera kubera ko ubuzima nari mvuyemo bwo hasi hariya nk'2,000 ndazamutse ngeze ku 100,000 n'amafaranga menshi ariko guhera icyo gihe ni umugambi wo kuvuga ngo ngomba gufungura company ndagenda ariko icyo gihe manza kugira ibibazo kubera ko abo twakoranaga ntibanyumvagamo cyane muri iyo company abandi badici ngira ngo ni gigi nyine wari umunyarwanda abandi bari abanyamahanga so ntibashake ko bari bafite kuru yabo ntibashake kombamo buri munsi nuvuga najyaga mu kazi bamwe n'utatu rakwirukana icyo kintu rero kubera guhora kumpora mu matwi buri munsi byatumye ntangira kwirema mu ndi mutima w'urwanyi uwo mutima w'urwanyi rero nkavuga aha nibanyirukana nzajya nicyo gihe nagiye ntangira gufata umwanya no gutekereza ikindi kintu nagira gute nakora nibwo natangiye company uretse gato mbere kujya kuri company kuko ari butuntu nubwo tabisobanura byose nibirebe ariko ari ibintu tacika ku ruhande batubwiye ko araho hakoreye 2,000 hano sonatibe ni naho turi nubwo turi aho hantu wakoreraga ariko ibyo 2,000 muri makeya wakoreye sinzi igihe wakoze ko se amafaranga yabashe kugufasha iki muri iyo discipline yaba ufite wumva ko ntabwo ari wa muntu nyine ujyana nyine n'ibyo bigezweho nyine ngo badeshe cyangwa se n'ibyo byose rimwe na rimwe bitari byiza nyine wakipinze discipline yawe ariko ayo mafaranga akoreye wumva ko utahanywaga inzoga niba ari umusinzi wenda nyine uyaspendinge mu bintu bidafite umumaro ayo mafaranga akoreye icyo gihe mbere yo kujya kaminuza ayo mafaranga agufashije iki wabonaga ahagije mbese mu buryo wayashoyemo mbe nyuma y'uko uyakoreye mwatumye ngiye gusubira inyuma nkababwira ibintu byinshi ariko reka mbivuge kuko turi mu kiganiro gifasha abantu kandi impamvu y'iki kiganiro mbaze nyivuge neza si ukuvuga abantu baba successful kuko nta nubwo turaba successful cyane rwose turanagira naho dushaka kujya ariko ni ikiganiro gifasha abantu mu kwizera kuba ko Imana yihari ibifite ibyo yagukorera ndashaka kubwira akantu gatangaje nimbi yabwira mwese murumva bitangaje cyane cyane niga mu wa kane secondaire niga umuntu wanyishyura gishuri yanyirukanye akwirukana ate mu rugo irwe yes mu rugo iwe amaze kunyirukana iwe mu rugo biba ngombwa ko njya kuba muri botique iyo muntu iwe wundi waruje aho ngaho sonati ndimo ndagira none umbwira abantu ko mwambaje amakuru y'ukuri so ngiye kubayo sinagiye kubayo kubera ko nabishakaga nagiye kubayo kubera ko nta handi hano nari mfite njye noneho nyuma yaho
ndavuga se ngomba kureka ishuri cyangwa mbigenze nte umutima urambwira ngo ugende ujye ku ishuri ndagenda njya ku ishuri ngeze ku ishuri nta muntu nari mfite unyishyurira maze bibabwire nta muntu nari mfite unyishyurira nta bushobozi nari mfite nta n'ahandi natekerezaga ko bwashobora kuva ariko nta n'umuntu na stressaga njya ku ishuri ngeze ku ishuri ama liste yose yo ku ishuri nkazaho byagira kuri liste ya comptabilité sinzi yara ni umwaka wa gatanu ndawusoza nta kibazo batagusohora nta muntu nsohora ndashaka kubabwira ko hari step umuntu agomba kubanza gutera iyo njya kuvuga ngo sinjya ku ishuri simara nange secondaire urehuza na zambisi ariko imana yamfashije ngatekereza ko njya ku ishuri ni nayo yanashizeho uburyo ngomba kwiga nkarangiza ishuri ndagenda njya mu ishuri ibyo ndi kubabwira ni ukuri na makuru y'ukuri mu wa gatanu ndawiga ndasoza ndi mu kanyuma wa gatandatu urumva ngiye ntago nakoraga etide nta etide nari nzi nigaga biochimie navaga ku ishuri nkabani nkageza saa sita z'ijoro mfite abana twiganye nshobora kuba yereka twabanaga muri ubwo buzima bari banzi banzi sonative twiganye muri ubwo buzima ubu tukibana muri ubwo buzima twabanye banzi neza njya mu wa gatandatu ngeze mu wa gatandatu the same thing naho nakina irongereza ntari kuri comptabilité kandi bakaza gusohora abandi nawe uri kwaza bakabasohora ngasa n'umuntu wishyuye ndasoza umwaka ndashaka kubabwira umugambi w'umana ku muntu aba ari munini aba ari munini cyane kurenza uko twebwe tubitekereza kandi kwizera nukora mu kwizera byakwanga byakuntu uzabigeraho kwizera ntikuguha ubuhasha bwo kudakora cyane ariko kwizera kuguha ubasha bwo kwizera mu byo urimo urakora ko byagira aho bikugeza cyane rwose simba turimo turumvikana turumvikana cyane so ndiga ndarangiza ni ukuvuga ngo nkimara kurangiza rero nakomeje wa mwuga wanjye wo kubaninga sinigeze nkureka wafashe na diplome barayiguhereza batabwira ati hari amadini ufite ikigo ntabwo nagaragara ko ntishyuye kuko nta marisite ya konti mbese bavuga ngo warishyuye ubwo mbere y'abana niko yajyaga bimeze amafaranga nagiye kwishyura narafashe diplome ndavuga nti rero aya mafaranga nicyo gihe nari ntangiye gukora amafaranga ndavuga ko ngiye gufata diplome reka nyishyure iyi ni imana yamfashije reka nanjye nyishyure ndagenda njya kwishyura amafaranga ndanayibabwira biranabatangaza cyane ariko icyo nashaka kuvuga cyane ibyo dukora byose nk'abakristo tugire kwizera dukore cyane tubyizereremo ntitwizere cyane tudakora dukore cyane tunizera hari amateme njyana ngo abantu bavuga ngo uriya muntu yagize amahirwe ndashaka kubwiza ukuri ko nta muntu amahirwe ajya ashaka ariko umuntu ashaka amahirwe ntawe ntibazakubeshya kubera ko babona ibyo wagezeho ariko ntibamenye inzira wanyuzemo kugira ngo bigereho bigatuma bavuga ngo wagira yagize amahirwe ntabwo ari amahirwe hari ibyo mutabona cyangwa se inzira mutabonye yanyuzemo wizamugejeje hariya ariko mwe mutekereza ko hari amahirwe yaje akagira gute akamugwaho so naho niba nakubwiye ayo mafaranga ari ngo yamariye aha nicyo nongeye kunyugarukaho n'umude nanjye mu by'ukuri buriya ikintu cya mbere dukeneye ni ubuzima bw'ibanze iyo umaze kugira ubuzima bw'ibanze ibindi ni ugutangira gutekereza iyo nafataga ibihumbi bibiri byari byinshi byashobora nararyaga nkagura umwenda nkagura inkweto kandi nkumva meze neza kandi nabaga ameze nk'abandi ahubwo nabaga ndi no hejuru yabona ko muri icyo gihe cyanjye ababonaga amafaranga ntabo bari bakeya ndimo ndavuga mu bo twabanaga mu buzima busanzwe ntituvuga abana bafite imiryango ikomeye n'abandi ndavugaho mu buzima busanzwe n'ubu ngubu hari abantu kubona amafaranga ibihumbi bibiri bya buri munsi ikigoranye kugezana n'iyi saha kuko ngo harabona ibihumbi bibiri bya buri munsi ariko icyo gihe nari meze neza nta kibazo nari mfite yamfashaga mu buzima bwa buri munsi kurya kunywa kugura n'amakayi kubagura amakayi kuba nambaye neza nambaragana neza cyane noneho tugira ngo dufite tuzamukambere ko tujya kuri kampani tuganira ibintu ariko tubijyanisha n'ubuzima bwa gikristo izo nzira acagamo ibyo bigeragezo ariko si ubundi wiriso n'iryari mundi tuwe kuri umukristo wa foursquare yo wayinjiyemo muri icyo gihe muri ubwo buzima cyangwa waje kuyinjiramo nyuma wenda umaze kugira ibikorwa bigaragara umaze kugira byawe nagenda mbabwira ibintu birabatsitse cyane binabatangaze cyane kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu kugera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ni imyaka icumi nari ntarajya mu rusengero nawe rero ukarwinjiyemo
niberaga hanze mm ibyo ndi kubabwira n'ukuri mm niberaga hanze muri ako kazi kanje mm nta manyanga akomeye nagiraga mm n'amakosa nakoraga nasanzwe nk'ayabandi bose mm sinari umujura sinari nari umusore nakoraga amakosa nk'ayabasore bose eh bose bakora yes ariko njya muri foskwa mu bira batangaza mm niba bonabwiye ibintu byanjye byose mm ni Imana ibibamo cyane ikindi nshaka kubabwira inzira yanjye ntaga ari inzira abandi bazanyuramo oya wesagira inzira ariko kugira ngo bibere ubuhamya abandi bumve ko nabo mu nzira zabo barimo zishobora kubageza aho bashaka kujya nago nago mvuga ngo abantu bose bazanyura mu nzira nanyuzemo oya ariko irababera ubuhamya bwo kumva ko nange inzira nawe arimo adashaka gucika intege yakomeza kugenda nyimugezeyo mm Pastor Christophe yarafite ubukwe eh uramuzi Christophe ndamuzi yarafite ubukwe mm mvugana na n'umusore umwe muri umuna bishop mm turapanga turavuga ati rero tugomba kureba uko tugurisha ibyuma muri Foursquare be kubera ko nagendeye muri Foursquare mbona nta byuma bihari atariko tugurisha ibyuma turiko tugurisha ibyuma ati sawa sawa none tubigenze dute dutwerere Christophe ibyuma dutwerera Christophe ibyuma turangije dukora sonorisation bivuga neza bishop ni washingiye aranabwiriza ukiye mu gitondo kare nanga gukuramo ibyuma byarayemo biraramo ariko impamvu nabirajemo ko ari kugira ngo mu gitondo babisengereho bibaryohere banga ibyo bari bafite muri kare urumva umugambi wanjye nayo ubu cyo bagambiriye mu gitondo nje muri church kugira ngo mbicane ko ndanabyuka kare bagatanye nibibacanire mbabwire ko twabuze umwanya ariko babisengereho nta mafaranga ndibuze kubaka mpura na bishop arimo arabaza abantu ngo se wa musore waruri hano jo nyiri ibyuma rihe ibyo ndi kubabwira n'ukuri wenda bishop ashaka kutabyibuka ariko ngiye ndabyibuka ahita mbona akimara kumara ati none se wajye dukora ku byuma hano icyo gihe ibyuma warana abaririmbyi baririmbira hari muri Foursquare aho bicara n'ibyuma byagurusengerwa ariko iritoya batarabagurana no twajyaga dushira sound tukayigoraho buri munsi tukayisubizaho buri munsi ndagenda ndakora ibyuma bivuga neza uwo munsi bishop ahita afata umwanzuro wo kugura ibyuma wow ariko marerizma ahita ashyiraho indi timu y'abantu bajya gushaka ahantu bagomba kugura ibyuma kandi wo tagira ko ushobora kugurisha ibyawe birangura batanguriye birangura baguriye abandi ariko nta kibazo ariko arangata ariko wowe icyo gihe ndi kuvuga icyo gihe nari naramaze kwirukana ka kazi kari kararangiye muri ya company nicaye nta kazi mfite Foursquare ikajya transport y'ibihumbi 70 no kuvuga ngo icyo gihe nicyo gihe niyo revenue nari mfite cyo 70 sinari nkibaninga kuko nari naragiye ku yindi level ubwo ngiye mu rusengero ntangiye gukora mu rusengero by'ukuri yarageze mu rusengero ngiye nabaga ngiye ndiye mu kazi nta byo gusenga sinanakundaga ibintu byo kuramya no guhimbaza nakundaga ijambo ry'Imana gusa kuramya no guhimbaza bikambangamira bidasanzwe kikundira ijambo ry'Imana ndimo ndabwira ubuzima bwe cyane ndangije mba mu rusengero 2013 2014 nibwo natangiye company nitangiye ndi mu rusengero ntangiye company njya nibuka nigeze nibyo ndimo ndabwira kwizera k'umuntu njye wongera kwizera kwinshi mu byo nkora kwinshi cyane kurenze nibyo nshobora kuba nakora kwizera kuri kwinshi cyane ibyo nkoramo mbigiramo kwizera kwinshi ndaribuka habaye expo igikondo kubera ko ibyo nakoraga byari byo kwamamaza ku modoka ku biki ndagenda ngi gikondo kuri expo ground nshiramo imodoka ngira umunanguriza amafaranga nshiramo imodoka nshiramo ibyuma byose byari entry nka miliyoni nk'ebyiri ndafite n'igiceri ariko mfite ibikizere n'abo bantu ndangije ngiye nashaka abantu bagomba kwamuriza kuri ya modoka muri expo ndabashakisha baragenda baramamaza expirangiye nishyuye ya modoka na bya byuma kuko umuntu ari yampaye 800 nishyura imodoka mfata n'ibyuma bya 500 kuri wa mbosi wanjye wa mbere nakoreraga shiramo ndakora ndangije gukora
sanga sigaranye igihumbi no te igihumbi ndagenda mu rugo ndembyuka sinyambyogirwa njya mu rugo ndaryama ndababara cyane umuntu expo igira umunaniro abamizuba ridasanzwe bizwe nawe abigora no ndavuga se uyu munaniro ngize ni imisi maze ibyumweru ibiri byose ndi muri expo koko igihumbi ndababara cyane njewe yari experience nziza ariko ntari kumva nta no kuyumvisha na situation yari nabwo yari kuyumvisha icyambere ntekereza ko Imana ari koze nuko yari maze kunye expose muri bya bigo byose biba muri expo ko mfite ubushobozi bwo gukora ku bya bintu babibonye ariko njewe sibyo nahaye agaciro iki cy'amafaranga ariko nabyo nasubira inyuma nkongera nkabitegeka ati mana at least abantu bose bamenye ko mfite ubushobozi bwo gukora ibi bintu kimara kuvamo company imwe yacuruzaga ibintu bya sima nayo yari yampaye akazi muri icyo gihe irambwiye ati noneho reka tuzengurukane mu gihugu tuzakora ahantu hatanu nitureza gukora ahantu hatanu tukwishyure genda ushake imodoka ushake soundi ushake ababyinnyi ushake DJ ushake MC mugende mujye kugira gute mugiye gukora turavuganye ibintu byose birarangiye ariko najya kuri company ku negosiya nabo ngafata moto rimwe nafata moto kabura amafaranga yo kwishyura moto kaba hindanga muntu yanjye ubu bya bindi gukora barandeba uko negosiya n'abamotari umunsi umwe bigeze ku munsi wa nyuma barambwa tuzi n'ibindi ntago tugwa akazi urabona we washora ibintu uzana moto uzashobora kugikodesha imodoka hafi na expenses zayo zose zigera ku 500 uzayakura hehe nabwo ati se muzi icyo mugiye gukora muri iki nkoyi iminsi ibiri mutarangishyura mpamagara kuri ya company nakoreraga nshaka umuntu ubwo ya company akazi kari kararangiye muri mu cyenda twakoraga ariko bagikora hanze bagira ibiraka bisanzwe bakabakora izindi activity mpamagara umuntu ambwa sasa ugiye kujya kuri company ingiye ubabwire ko ushaka imodoka n'abakozi na essence na soundi ariko mu DJ abari Wilson kuko njya kugenda ndi jewe bari kuva ko natangiye ku competitor wabo niba nanyumvi fata wa muntu ajya kuri company arabwa ati sasa twe tuzabishyura mu Mr. 2 manze muze mukore mugiye gukora ikigo kitwa gukena gushya na gushya gicuruza amasima none nimarangiza gukora tuzabishyura so ya company rero irampamagara ati uso bite ni byiza uri he ndi mu rugo ushobora kuzana ku kazi yego hari akazi gahare ejo baram briefing akazi nakanje ariko nsubiye ku mukozi wo mu kazi kanje none ati rero ikintu giye gukora tegura ibyuma n'ababyinyi barahari ariko batubye ngo niwe mu DJ washaka rero tujye kuguhereza imodoka n'ibyuma niho ugomba kuba team leader kandi ugende witwararike uzakora akazi neza nuko nzabikora neza akazi gateye gate ndababaza akazi kameze gutya na gutya na gutya kugira numve ko wa muntu brief yabahaye isa niyo ngiye nagize gute na muhaye ati sawa gitondo tubyukiye mu kazi iki avantage yari irimo nuko ibo babandi batwerezaga amafaranga ya essence natwa yo kurya nayo kuryama nanjye yanye nkayabona ukuvuga yakose giye yakagombye kuba yangiyeho yagiye kuri bariko nitwishyura tuzagira gute tuzabasubiza nanjye ndagiye nafata DJ ku ruhande ngurira abana bose tujyanye mu kazi ndabwira sasa murabizi n'ibindi ngiyewe allowance yanjye nzanya nyereza uyu mu DJ ntihagire umuntu uzabwira ku kazi ko twazanye undi mu DJ tujya mu kazi tugiye mu kazi ngenda ndi boss ngenda ndi mu DJ wa ya company ariko mu kazi ngenda ndi boss wa kakazi kose sinagomba kwigaragaza nk'umu DJ oya none turakora umunsi wa mbere wa kabiri boss arampamagara ngiye ngo twari kuri hotel itwa Deliver iba irwamagana arampamagara arambwira ngo uzi n'ibindi twagomba gukora imisi 5 aya mafaranga yawe yose arayampereza uri umugabo amaze kumva amafaranga mfata aya mafaranga meza wa mutipe aragenda ajya kwishyura kuri company nanjye company rongerera nyishyura kora ko nari umu DJ so ndashaka kuvuga dusabwa gusa twebwe gukora dusabwa kutumva ko tutakora ibindi bisigaye imana ibidufashamo dushime ingufu imana ibidufashamo so mba ntangiye company nkimara kuvamo
njya nibwo ariko nkiraho nyuma ntangira company ico gihe nari ntararegistaringa company wayitangiye nabikoze gusa ari mu cyuka kuko no kunyishyura byasaye ko nkora letter mu mazina yanjye nkimara kuvomba njye gufungura company fungura company ariko amafaranga nakuyemo yari makeya nayakoresha nafite ibibazo mu rugo nanjye ahomba fungura company marangira ngo mu mezi abiri amezi abiri ntarugira kubona akandi kazi icyo gihe hajyaga abaturudi Rwanda mu kwezi kwa munane ndavuga ariko se wajya gushaka akazi mu turudi Rwanda ndajya nambaza umusore ngase ninde muntu wa makazi ka turudi Rwanda kibi nibi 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 arambwira ati hari ikigo kimwe sinshaka kuvuga ibigo mazina gikorera aha nacyo ba muri turudi Rwanda reka nzajyayo amaye nibintu ndagenda njyayo ngiro nsanga umudamu umudamu usanze banamubwira ngiye naje gusaba akazi ka turudi Rwanda atuzagaruka ejo ndagaruka ejo bukeye mpageze ndamuganira uzi ijambo yambwiye yambwiye ati kongiza ukuri irebe nawe urebe turudi Rwanda urabona bakora turudi Rwanda rwose ntuzongera kugaruka hanga n'iryo jambo yambwiye ah ndataha ngeze mu rugo nanjye ndireba koko nabaga nambaye ipantaro isanzwe agashati gasanzwe naje kuri moto nimwe simbona nayo guhereza umotari cyuya ibyo anabize ndababara mpamagara wa muntu kandi ariko ko wanangiye umuntu aho nzajya gusaba akazi uyu muntu akaba yansuzuguye ntabwo yari yansuzuguye yari yagukomeza ani yanyakiriye ariko koko nabigenza nte ndabyihorera arambwa atari ko rero umuntu agwaye nimero ze reka ngwe nimero z'undi muntu uri kumva ama nimero z'undi muntu amazi kuma nimero z'undi muntu ndagenda ndamwicaza ndambwira rero ngiyewe shoboye gukora ibi nibi nibi nsanga nawe n'umudamu amahirwe nageze mpita nsanga wa mudamu wundi yampaye ndamubwira nti nshobora gukora ibi nibi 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 umpaye amahirwe ngakora naguhesha agaciro mu kigo umudamu arambwira tuzagaruka ejo ndagaruka arambwira aranyumva uzagaruka ejo ndumwe ndagaruka aranyumva njya nibwo ijambo yambwiye yarambwiye ngo ngiye gushaka uko nguha akazi numpemukira imana izabikubaze twapiganwa gatura abantu benshi akora ibishoboka byose mbona akazi maze kubona akazi abanza kumbwira akora proposal mu byukuri kumbwira akora proposal sinari nzaho nahera naho narangiriza si nta mafaranga nari mfite nkimara kuva ngenda ndee umusore twabanaga nkandi si wampaye urumba company nubwo ngiye nakoraga ariko nta mafaranga nari mfite iyo nagiraga ikintu ngomba gukora yampaga amafaranga akora nangiza gukora tugasangira nabwo se wampaye amafaranga nyuma 20 nkagenda nkajya gukoresha proposal nkari umuntu uyikora yarangiza kuyikora nkayijyana nkayideposa nkarakoza amakazi uzi ijambo yansubije nkatari ko se tuvugisha ukuri nanjye sinajyayo kuko urabona kiriya kigo cyaguha akazi wowe nkandi banyuze he ariko aryo wambwiraga bigatuma nasubira inyuma nkajya kwireba ariko se koko njyewe sindimo ndipasa muremure ariko nkavuga ati ah no ngomba kugerageza until mbigezeho ndagiye nashaka undi muntu yaguza we yari yakwiyemye cyane yanyima completement kubera ko yumvaga ko amafaranga agiye gupfusha ubusa ndangije ndagenda ndebe n'umuntu amafaranga arangije kuma amafaranga ndakora proposal ya mbere ndagenda yideposa muri cyakigo ya proposal nakoze ngahindura izina ry'ikigo kuko nari mfite abasponsor bose bari muri turu Rwanda nkagenda nka deposa handi haha nose na deposa kimara komereza purchasing order ya cyakigo nyura muri babantu bose ngati duri babandi bampaye kandi nibo bakuru nabo barama icyo gihe nibwo ko ibigo bine byahise bimakaze njya kwisangana isanga muri turu Rwanda n'igi company yonyine isanire gukora turu Rwanda mpinduramo ibintu pe icyo gihe turu Rwanda yakoragwaga nyine mu buryo ibintu bakoreshaga nzana mu bintu bishyashya niyo mubona iyo ngiye mubona mukabona brand ambassadors abantu badodesheje imyenda n'ibiki iriya ni concept nige wayizanye ya mbere muri turu Rwanda itangira ubwo turu Rwanda uko yagiye growing abantu benshi bagiye babirebera kuri ibyo bintu atangiye ngira gute nkora kuva icyo gihe zisanda cyakora muri turu Rwanda so mbana ntagiye company iraraninze umwaka ukurikiyeho ntangira kubona amakontra umwaka ukurikiyeho ntangira kubona amakontra 2015 nibwo natangiranye n'ibindi bigo bindi bishyashya biramfata njyana kwa kigo nakoreye muri expo gita kibona best overall bamaze kubona best overall no kuvuga abantu b'expo je neza muri expo
naho mpantangiranye naho n'icyo gihe nyina nkora n'ibindi bigo company itangira kubaho ntangira kubona ubushobozi buke bwo gutunga company ntangira gukora office naho niyo natangiriye so ibyo ngiye kuvuga ni ibingibi mu magambo atatu nshaka kuvuga kugira ngo abantu bumve ko gukora gukora koko ntabwo ari kwizera gusa ntabwo ari gusenga gusa no gushiramo imbaraga no gutekereza cyane no gukora cyane no kwihangana cyane no gusenga cyane no kwizera cyane amen sizi muri ubyumvise ibyo bintu nshatse kuvuga cyaze kuvuga ngo kimwe kibuzemo ntacyo wakora kindi cyakabiri mu gukora habamo ibintu byinshi uhura nabyo inzitizi bora kenshi abantu iyo tubonye inzitizi tukumva ko ari satani yaturwanyije kugira ngo tugere ku byo tushaka kugeraho si buri gihe sinkeka ko buri gihe ari satani ahubwo hari no kugira ngo bigukomeze ube strong ibyo uzakohura nabyo ejo n'ejo bundi kibe bisa n'ibyo wahuye nabyo ejo ndagwa nk'urugero rworoshye njyewe nsubiye inyuma nkubwira nakundaga kuyobora mu buzima bwanjye nkunda kuba umuyobozi nkunda nkumba umuyobozi ugomba gufata icye nyine ugomba kuzana ama initiative abandi bakamfollowinga ariko none umaze kuba DJ nari bashyize imana ubuyobozi nkunda buhurira he n'ubu DJ biri kumvikana ariko imana yo yari ziko kugira ngo nshobore kuzaba umuyobozi nishaka nyobora abantu batatu cyangwa bangahe nuko ngomba kuba nanyuze muri ya nzira nk'aba DJ ngakubitika kazamuka mbabwire buriya mbabwire rero nubona umuntu w'umuyobozi wo hejuru uzamenye ko impamvu ashobora kumenteninga bwa buyobozi akamenya no kuyobora abantu ni ukubera inzira y'ibindi yahuyeguraho nabyo hasi akagenda bihandoringa kugera ahagera hariya kuko nta muntu wajya afata ngo amukure hasi bamuzamure gusa adafite experience niyo mpamvu experience si ukwandika experience si ugukora imishinga nabyo biri muri experience ariko experience ni uruhurirane rw'ibintu ugenda uhura nabyo muri level yawe ukamenya uko bihandoringa niyo mpamvu mu bantu bose bajya batangira mu kigo bose batajya bazamuka hari abazamuka abandi bakagira gute bakaguma hasi buriya abantu batandukanye mu buryo bakemura ibibazo experience y'umuntu iva mu bibazo ahura nabyo nuko yabihandorinze nuko abana nabyo nuko abikurikiranye ngitangira company hari ibibazo nagengira bimwe nayo ugasanga nk'abo turi kumwe mu bigare byanjye hari ibintu biza bigashaka kundisturbing ukuma nk'umuntu avuze nk'ijambo aho rya jambo rikubwira ukababara iyo ubabaye utakaza focus y'akazi cyane zimwe kubyumva ukaba uratsinzwe ariko Imana ikabimfashamo ikambwira ngo ibi ni ibigomba kugukomeza ndashaka kubwira urugero iyi saa turi kuvugana nta jambo wamvugaho na rimwe yantakariza focus y'akazi ni byiza nta bantu wakoresha baza wena ngo bakore ibi bagire gute numve natakaje focus y'akazi njye amenya ko uyu nguyu ni intumwa iyi ntumwa runaka rero cyangwa se intumwa ya satani cyangwa se uyu ushagura ngo ntakaze focus nkabishyira ku ruhande nirengagiza ibintu byinshi kandi ntibinambabaze ikindi cya nyuma ni ukumenya ko abantu n'ushaka kugusubiza hasi ataba ari we nk'ibimukoreramo iyo umaze kumenya ko hari ibimukoreramo ntufayitinga nawe ntabwo ufayitinga nawe ahubwo uneshesha kumugirira neza simbere kubyumva umuntu akakugirira nabi ariko ejo wabona opportunity yamujyaho ukamwitura neza uzi icyo uba ukoze uba urwanyije bya bindi byose bibi icyo mvuze simvuze ngo umwinjize mu kazi kawe kuko sometimes birasaba ko tunagira n'ubwenge niba umuntu ubona ari danger kuri wewe ushobora kumufasha mu bundi buryo ariko ntunamuha amakuru y'akazi kawe turabyumvikana ariko ntaba ari umwanzi ntumufate nk'umwanzi wawe mufate nk'umuntu nyine umenye ko ari umuntu kandi mu bantu bose utagomba kugira abantu bagukunze bose utanagira n'abantu bose bakwanga ariko umuntu umwe ntatuma utakaza focus cyangwa babiri cyangwa batatu icya gatatu iyo uri urubyiruko wirinda ikigare igikundi buriya mwese muriga mugatangira ishuri mukiga mugakura hakageraho mugera mu nzira mwese mutandukana
umwe akajya mu bye undi akajya mu bye iyo undi akajya mu bye kugira rero ngo wowe kugira ngo uve hasi use n'uzamuka iyo uzamukiye mu kigare cy'abantu wowe ugatangira gukora uba taratangira gukora usiye bajye bakora bajye bashaka kumanura ubwo ati aha naho uzagera none si wewe uranda twe tutarananiwe urabona runaka atari umwana wa runaka urabona ibitarabya wowe suri iki birumvikana ariko yo uru rubyiruko ushaka gukora ibyo ntibiguca intege wowe komeza ukore umuntu wese ukubwira ngo hango ya ndabona bidakunda uwo mushire ku ruhande genda no muntu ubwira ngo courage uzagerayo aha mfite ikindi kibazo aho ngiye kubaza wenda tukiraho ngaho umaze gushinga company sensitive utangiye kubona byo reka byose wagiye ubona muri izo expo tour di Rwanda wagiye ukunda gukoramo byagaragara ko watangiye kuba nyine watangiye availability yatangiye kugona kuko wagafite nyine umwanya wose wagufite cyo ugomba gukoramo nakazi ariko hari abantu benshi bitwaza impamvu nk'izo ngizo ugasanga batangiye kutawungira kubahiza inshingano z'itorero niyongeye kugaragara ugasanga nyine atangiye kwiyibagirwa neza ko byose byaturutse mu kwizera no gusenga cyane ariko wowe iri sura atandukanye uri wa muntu nk'uko atagiye utubwira ufite na department ubishinzwe mu itorero kandi koko uyitangamo cyane uragaragara abantu barakubonamo ni iki kigufasha cyase ni iki kigutera umutima kuko wakaba uri busy mu kazi kawe buri munsi ku munsi ariko ukavuga ngo reka ngiye kwara ni iki wabwira ba bantu noneho bamara kubona bageze iyo bashaka barasenze baragiye ku mavi cyane ariko bamara kugera ku iterambere ryabo cyase abona ko ibintu bari gukora byabonye umurongo ugatangira gutera inzira umugongo hamwe bamwe basenge hamwe bapfukamye nicyo wabwe n'ikiya nicyo cyagufashije kuba utameze gutyo simvugira abantu bose ndimo ndirinda kugira ngo mvuge ikintu kigeneralize ku bantu bose nimba uko natangiye mvuga ubuhamya navuze ngo iyi ni inzira yanjye kandi inzira yanjye si abantu bose banyuramo bageraho bashaka kujya cyangwa se sindanahagira niko nabivuze ariko reka mvuge uko mbyumva biterwa umuntu wese abazi source y'ibintu bye sinzi ibintu nanyuma neza abazi inkomoko y'ibintu bye yes inkomoko y'ibintu nawe biva njyewe kuri njye mu rusengero nagira umugisha kandi ukomeye reka mbabwire iki kintu niyo hari ikintu mu rusengero ngomba gukora singikore njya numva hari ikintu umutima urimo uranshinja kubera iki kuko nizera ko ngize icyo nkora mu rusengero hari ibyo mbona twebwe abari mu rusengero cyangwa se abakristo tugomba gutandukana n'abantu bari hanze mu buryo bw'imikorere kuba successful ni kimwe kubera ko inzira abantu banyuramo kugira ngo babe successful zatandukanye ariko twakagombye kubarusha ikintu kimwe cyo kwizera mu byo dukora abari hanze bakora bafite kwizera ko kwizera ibyo bakora ubunini bw'ibyo bakora amafaranga bashoye ama strategy bafite ama planning n'ibindi baba bakoze n'inshuti bafite n'ama connection n'ibindi ni byiza kandi ibyo biranafasha cyane kandi bifite n'icyo bimara mu kazi k'umuntu ariko ntibihagije hatarimo kwizera imana ni byiza kandi biranafasha ni by'ingenzi cyane mu bintu byose umuntu agira gute akora ariko ntago bihagije rero twega abakristo icyo dusabwa ni iki cyangwa se icyo dufite tubarusha ni iki nuko turamutse tugize izo connection tukagira ayo mafaranga ya investment tukagira ama asset tugiye gukoresha tukagira ama connection ibyo bintu byose tunavuze twese tukabigira twarangiza tukongera kwizera imana tuba twizeye kuba successful kurenza abantu bo hanze cyane birikumvikana rero icyo turusha abandi nuko mu byo dukora byose tutiringira ubutunzi n'abakomeye n'ibindi byose tugomba kubona nubwo ari byiza cyane muri business ariko twe tukamenya ko ibyo byose dufite hejuru yabyo hari iki hari imana nuko hari abavuga ngo nk'iyo nyine batagiye kugira akazi keshi gutyo ngo nyine ngo harigihe bisaba umwanya munini ku rusengero kujya gusenga serivisi z'itorero ngo ushobora gutuma akazi ke kapfa ibyo bintu wowe ubona nk'ayo ubye experience ngo ubibamo noneho wowe uba mu kazi wenda tureke kuvuga ibintu tuvuga kugira ngo tuvuge ibyo natwe tudakora reka mvuge ku rugero rwanjye niyo mpamvu nari kugira ngo tuzitandukanye
ngira utuzi tunsaba kujya mu ntara nkagira utuzi tunsaba kuba ndi muri Kigali ariko igihe cyose mbona ndi muri Kigali igihe cyose mbona ndi muri Kigali sinshobora kujya kureka kujya gukora ku rusengero mfite akazi ndagwa n'urugero rworoshye mu kazi kanjye ngiyewe ndimo nta na rimwe ndakora kuri mixer nkingiye nta na rimwe nkora ku cyuma nk'ikingiye mfite abakozi babikora aba professionnel ku rwego hejuru baza bakabikora nkabareberera nkabaha amabwiriza ibyo bagomba gukora ariko mu rusengero siko njya mbigenza mu rusengero ngiyewe nicariraho ndabizi sibyo buriye nyaza nk'icyara kuri mixer ngafatanya na team yose tugaterura baffle haba hari ikibazo tukagenda tugafatanya tugakemura tugakora muri team hamwe kubera iki nakwiye ngo nugusobanukirwa reka ngubwire akantu gato kabaye ubushize muri youth connect ntabwo ngiye kwivuga ibyo nagiye gukora ariko ni urugero ngiye gutanga rwo youth connection muri youth connection nazanye bana nari mfite akazi none mpamagara ahantu bagomba guprintinga bana twagomba gushira inyuma ngira ngo Alex we yarahari ni umuhamya twari turi kumwe na Alex uyu nguyu kuri kamera ni umuhamya wabyo noneho ndagije ba printinga bana ko yatwa amafaranga menshi bamaze guprintinga bana ba printinga yitwa glossy glossy ni bana ishashagirana nubwo ariko mbita nungira ndatinda ngira Alex shiraho kamera turebe tumaze gushira bana shiraho kamera turebe bitangira impungenge ndavuga amateraniro agiye gutangira ariko reka dushoka kamera dutestinge turebe ko bisa neza ashizeho kamera Alex ihita yanga kwanga bivuga ikareflekta cyane kuri yo tugira amashusho mabi mabi cyane kureza twari dufite ari musengero bisanzwe noneho mpita mpamagara abakoze printing ndababwira mwakoze gross ni ngongere mu printing iri bana ndandi kumwe na Alex n'abandi bantu barangati no ati sa amafaranga yose ugiye gutanga nayiki ndabwira none se mu kazi kanje ka buri munsi ndamutse ntazibana ntikundi ntago nasubira bindi ati wayisubiramo ndago none se mu rusengero niyo ngomba gutanga ibintu bibi icyambere niba nanatanze amafaranga uko yabangana kose abe make cyangwa abe menshi aho kugira ngo baze bambwire ngo bira bintu bashizeho ngo bijya no kuvaho ngo bikagomeza ari mu rusengero ngo nusura abona ngo bira bimaze iki ngo birutwa nuko nta yari kubiriho urumva mwabona ari kugira umutima so nzana indi mana tuyishiraho icyo nashatse kubwira iyo uza huhaha ujye umenya ukuntu hafata sinzi ba uri kubyumva ndabyumva neza cyane buriya nimba adahaha mu rusengero ashobora kuba ari ko gaciro gato ni ibintu bibiri aid ntaza gaciro ko mu rusengero aid si wajya hahira afite ahandi yizeye ariko giye ku giti cyanjye giye mpahira mu rusengero sinzi uri kubyumva giye mpahira mu rusengero z'icyo urusengero rumarira iyo ngizi cyo nkora mu rusengero ntabyo ngira nkira bikore bikomeye mu rusengero ngira ibisanzwe nk'iby'abandi ariko giye kubera ko mbyizereramo bifite icyo bimarira uri so dufite umwanya muto w'ikiganiro dusanga abagisoza ariko hari ibintu byinshi cyane ufite experience nini cyane experience umaze ku experiencing ari ubuzima wabayemo mbere yuko ugira company ari ubuzima wabayemo nyuma yuko ugize company ubwo buzima ni iki kintu bubiri bumaze kukwigisha mu buzima bwawe bumaze kugusobanura ni iyihe ntego buguhereza ubuzima ntaragira company ni ubuzima budafite intego aya urufite intego kandi bwaragwanije kugira company ntaragira company ndashaka kukubwira ko butari bufite nta cyerekezo bwari bufite nta vision donc nta bwari ubuzima bwo kubaho kubona bucya bukira so ubuzima bwo kuba mfite company biratandukanye n'ubuzima bundi ndashaka kuguha urugero rworoshye ubu ngubu mu mitekerereze yanjye idashingiye ku bushobozi ahubwo ushingiye mu donc ibyo vision yanjye idashingiye ku bushobozi ariko ishingiye ku mitekerereze yanjye ubu ntekereza ko ngomba kujya nkora ibintu bifasha abandi bantu benshi sinzi urimo urabyumva mu kazi kanjye kose ka buri munsi nkora iyo ngiye gushaka akazi mashaka akazi gatuma abantu benshi bagira icyo babona mu kazi ndimo ndakora donc kugira impact muri society kugira uruhare mu iwako ry'igihugu ariko mvuge n'ikindi kintu gitoya aba urubyiruko dufitemo ikibazo iterambere ryawe ku giti cyawe ntiryakugeza kure ariko iterambere ryawe n'abandi mufatikanyije ryakugeza kure ikindi tukumva ko tugomba kugira uruhare mu kubaka igihugu abantu bose bubaka igihugu ntugire ngo batanga ibindi
batanga umusanzu w'ibyo bafite birikumvikana batanga umusanzu w'ibyo bafite mu gihugu cyose urimo waba uri muri Australia waba uri muri America waba uri he icyo urimo urakoramo cyose umusanzu ugomba kuwutanga wamenyekana utamenyekana ariko muri uko bavuga ngo ndimo ndatanga umusanzu buriya hari cyo bikora mu mutima kuba ubikora wumva kuri muri abikora ngo baki gihugu bifite icyo bimaze ariko no kuba ubikora utanazi kuri kubikora uri muri ahomba muri wowe kuko iyo bikoze ubyumva kuri muri abikora uje ushaka uko wabyongera kugira ngo umusanzu wawugaragare ariko rero iyo umuntu anawutanga ndagwa nk'urugero rworoshye n'umuntu uri muri America hari abatazi kuba yagira uruhare mu kubaka igihugu kandi umuntu wese ugira uruhare mu gukora yubaka igihugu kubera ko hari umusoro bamukuraho uwo musoro kubaka imihanda n'ibindi nibyo ushaka kuvuga hano mu Rwanda mu byo ukora byose ugomba kuba ibyo ukora bigira impact muri society bigira abo bifasha bifasha igihugu nimba ari imisoro itanga niyo baka imihanda niyo ugenderamo ntutekereze ko hari abandi bantu bazaza kugira ngo baze kubaka igihugu umusanzu wawe ku rugero rwawo na level yawe uriho uriya musanzu urakeneye kugira ngo ubake igihugu uramutse rero umenye kutanga umusanzu mu gihugu wanashyiramo ingufu kugira ngo umusanzu washobore kwiyongera ujye hejuru none utangiye no kugira gute no kumenyekana akaba ari kuzamura kampani ukagira vizio yagutse muri wewe rero ubuzima bwanjye bwa kera bwari ubuzima bwo kwitekerezaho ngiyenyera ku giti cyanjye ariko ubu siko bimeze ntabyo ndabona ntanga ariko mu ntekerezo byanjye nuko ngomba kugira ubuzima bufite abandi bantu benshi bufasha bati umwanzi w'ibyiza ni igihe arabizi neza ko itorero twa dufite gahunda nyinshi zikurikira arabizi ko dukaye dufite n'amateraniro nyuma yuko nyine wenda zarabye ikiganiro twe twagikoze nyine imbere gato ariko ni byinshi rufite kubabwira abadukurikiye n'abakurikira YouTube channel y'itorero ariko ndakeka ko bibaye byiza batwemeye tukazakora ikiganiro cya kabiri kizakikubiyemo noneho mu buryo burambuye kuko ubu ngubu ubaye nk'ubica ku ruhande bitewe n'igihe dufite ariko uramutse mubitwemereye twazakora igice cya kabiri cy'ikiganiro nta kibazo igihe cyose mushaka rwose muze tuganire ndifuzana nuko twanaganira ku bintu nka bine cyangwa bitanu ndifuza ko tuzaganira kuri discipline niki kigomba kuranga iyo ugiye gukora ugomba kuba ufite discipline ugomba kuba umeze ute niki cyagufasha kugira ngo bigufashe gutangira watangira ute hari abatekereza gutangira n'amafaranga n'ibindi nabyo twazabiganiraho hanyuma n'icyo ugomba kwirinda cyane mu gihe watangiye business n'ibyo ugomba kwirinda cyane n'ibyo ugomba gushyiramo ingufu cyane mu gihe watangiye business siko bimeze nyirango cyanyuma noneho tuzahuza noneho umukristo niki cyatuma noneho nk'umukristo uba successful kurenza abandi batari abakristo nyango ibyo niyo tuzaganira ntizongera gusubira no mu mateka twayavuzeho tuzagana kuri ibyo ngiye uri sora koze cyane ariko ari nako nshimye n'abadukurikiye cyane ariko mbabwira ko tubabwiye ko atwemereye ikiganiro cya kabiri abafite ibitekerezo n'ibibazo mwifuza kumubaza ku kiganiro twagize cyangwa se no kuri izo ngingo tuzaganiraho hari comment section mwabyandikaho cyangwa se n'izindi nemero z'itoro musanzwe muzi cyangwa se n'ahantu mushanzwe mucisha ibitekerezo byanyu mwazabyandika tukazabikusanya tukazajya kuganira nawe ikiganiro cya kabiri byose biri ku murongo tubashimiye mwese rero mwese mwa mwakurikiye ikiganiro nizere neza ko waba uri umusore waba uri umusaza umugabo wubatse cyangwa se n'icyiciro cyose waba uherereyemo ikiganiro gifite icyo kigusigiye kandi umenye ko iyo wizeye bikajyanishwa no gukora kandi utari indangagaciro za gikristo usanzwe ugenderaho bigufatanya kukuzanira ibyiza cyane reka nshimire Alex uri kuri kamera iki kiganiro cyo ni akagaruka ni business talk kuri Citylight Foursquare TV mwakozwe natwe.